turabasuhuje kandi mu izina rya Yesu Kristo twishimiye kugira undi mwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Turimo turaganira ijambo rivuga hejuru y'umwuka mwiza wabaga muri Daniyeli. Uyu munsi turareba umwuka mwiza mu gice cya mbere, tureba umwuka mwiza yari afite mu gice cya kabiri, ndetse tugere no mu gice cya gatatu. Tubanze turirimbe. Mbwira amagambo ya Yesu, mbwira ibyo yakoreye. Ndirimbira n'indirimbo iruta izindi zose. Ya yindi y'abamarayika babungeri bumvise, batuwe iteka yubahwe, kandi amahoro abe mu isi. Mbwira amagambo ya Yesu, mbwira ibyo yakoreye. Ndirimbira n'indirimbo iruta izindi zose. Mbwira iby'iminsi yamaze ashukwa n'umwanzi we, nuko Satani yatsinzwe n'ijambo ry'Uwiteka. Mbwira n'ibyiza yakoze n'iby'imibabaro ye, nuko yahinyuwe nabe, nuko yasuzugurwaga. Mbwira n'ibyiza yakoze n'imibabaro ye, nuko yahinyuwe nabe, nuko yasuzugurwaga. Mbwira amagambo ya Yesu, mbwira ibyo yakoreye. Ndirimbira n'indirimbo iruta izindi zose. Mbwira iby'urupfu rwa Yesu n'iby'umusaraba we, nuko yahambwa akazuka, none ariho ntagipfa. Mbwira urukundo rwe rwinshi rwatumye ncungura atyo, ayiwe bineye agahinda Yesu ibyo yambabariwe. Ayiwe Mana we, ayiwe bineye agahinda Yesu ibyo yambabariwe. Mbwira iby'iminsi yamaze ashukwa n'umwanzi we, nuko Satani yatsinzwe n'ijambo ry'Uwiteka. Mbwira n'ibyiza yakoze n'iby'imibabaro ye, nuko yahinyuwe nabe, nuko yasuzugurwaga. Mbwira amagambo ya Yesu, mbwira ibyo yakoreye. Mbwira ibyo yakoreye. Ndirimbira n'indirimbo iruta izindi zose. Mbwira iby'urupfu rwa Yesu n'iby'umusaraba we, nuko yahambwa akazuka, none ariho ntagipfa.
Ngirurukundo rwe rwinshi rwatumye ncungura atyo. Ayi we binteyagare Yesu cyo yabaye. Ayi we binteyagare Yesu cyo yabaye. Ayi we binteyagare Yesu cyo yabaye. Ngira urukundo rwe rwinshi rwatumye ncungura atyo. Ayi we binteyagahinda Yesu cyo yabaye. Ngira amagambo ya Yesu ngira ibyo yankoreye. Ndirimbira n'indirimbo iruta izindi zose. Daniyeli igice cya gatanu umurongo wa 14 Bibiliya iravuga ngo, reka dusome umurongo wa 12 n'uwa 14. Kuko muri uwo mugabo Daniyeli uwo umwami yahimbye Beluteshazar habonetsemo umwuka mwiza no kwitegereza, yashoboraga gusobanura inzozi no guhishura ibihishwe no guhangura ibyananiranye. Nuko nibahamagare Daniyeli aze asobanura impamvu y'ibyo. Murongo wa 14, numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe kandi ko umuco no kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekamo. Amen. Bene Data, twongeye kandi kubararikira kumva iri jambo ry'Imana rivuga hejuru y'umwuka uba mu muntu, ariwe umusobanura, ariwe umwerekana, ariwe umutandukanya n'abandi. Umwuka, buri muntu wese arimo umwuka. Abatarimo umwuka w'Imana barimo umwuka wa Satani. Umwuka ni ukoresha abantu, umwuka niwe ukoresha abantu. Ikintu nshaka gushimangira muri ano masaha ni umwuka wari muri Daniyeli, wari umwuka mwiza. Nubwo mu Kinyarwanda bakoresha umwuka mwiza, ariko mu zindi ndimi mu rurimi rwa Bibiliya ni umwuka w'igiciro cyinshi. Ni umwuka uruta indi imyuka yose. Ni umwuka udasanzwe. Ni umwuka uri hejuru w'agaciro, warukenewe. Umwuka wari muri Daniyeli ni umwuka wifuzwaga. Ni umwuka wakemuraga ibibazo. Ni umwuka igihugu cyose cyari gikeneye. Ni umwuka abami bari bakeneye. Ni umwuka igihe byari byarananiranye wari ukenewe. Umwuka wa Daniyeli wari muri Daniyeli ni umwuka abandi bantu babonaga bakabona kuko ufite itandukaniro n'uko bameze n'uko bateye. Ni umwuka wakemuraga ibibazo. Ni umwuka wazanaga ibisubizo. Ni umwuka mwiza. Ni ukuvuga ngo wari warazamutse uruta indi myuka yose. Abari bafite imyuka yindi yose babanzaga kubahamagaza bakaza, ariko wa Daniyeli ugahebuza. Ndakwifuruza kugira umwuka mwiza w'Imana, umwuka w'agaciro, umwuka udasanzwe, umwuka abami bazakenera, umwuka abategetsi bazakenera, umwuka abaturanyi bazakenera, umwuka uzakenera, umwuka uzazana impinduka. Uwo ni umwuka ukenewe. Igihe cy'umwami Belteshazari twarabivuze ejo, amaze gusuzugura iby'Imana no kudaha Imana icyubahiro, byatumye Imana imwandikira amagambo iramubwira ati menemene tekeri ufarisi.
men bisobanurwa ngo imana ibaze imyaka umaze ku ngoma iyishyiraho iherezo tekeri bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara udashitse na peresi bisobanurwa ngo ubwami bwawe ubwami bwa uragabwe uhawe abamedi n'abaperesi uyu muntu yageze mu kibazo yabonye ikiganza cyandika amatako arahuka umutima urakuka ingingo zirashira ashaka igisubizo arakibura ariko igisubizo cye abantu baramubwiye ngo umva tukubwire yuko ugomba guhamagaza umugabo bita Daniel bamubwira ko uwo Daniel yakoraga ibyo abandi bantu batakoraga ibyo abafumu ibyo abakonekoni abakarudayi bari abantu b'abarozi batandukanye bakomeye cyane ariko imyuka yabo ntiyabashaga gukora k'ibyo Daniel umwuka wari uri muri Daniel wakoraga nuko rero baravuga ngo muri Daniel uwo mugabo muri Daniel wahinduye Belteshazar habonetsemo umwuka mwiza habonetsemo umwuka utandukanye n'indi myuka uwo mwuka wiwe umuheza kwitegereza umuheza gusobanura inzozi umuheza gusubira ishuri byahishwe no guhangura ibyananiranye igihe byananiranye umwuka wo muri Daniel umwami araza aravuga ngo numvise bakuvuga numvise amakuru yawe numvise bakuvuga ko muri wewe harimo umwuka mwiza inkuru z'umwuka zigera kure kuko umwuka utuma abantu bakora iby'abandi badakora abantu benshi barimo bakora bisanzwe ariko Daniel yakoze ibidasanzwe kubera umwuka wamumuriye uhereye muri kino gitabo cya Daniel kuko twavuze koko muri Daniel harimo umwuka mwiza n'umwuka wari umeze gute n'umwuka dukeneye muri kino gihe hano muri kino gihugu muri Afurika umuryango wawe muri kampani yawe hakenewe abantu bafite umwuka wa Daniel kugira ngo bahangure ibyananiranye kugira ngo bazane impinduka abandi bantu bababone hari ijambo rizarinezeza aba bantu bavuze kuri Daniel amaze gukomera amaze gutona umwami ubwe ayibwira ngo uyu muntu kubera ukunda akora neza nanjye namuha ubwami biratangaje kubona umuntu n'ukuntu umuntu wese yikunda kandi akunda abantu bakunda icyubahiro kubona umuntu avuga ati njyewe ndifuza ko namwegurira umwami ubwe yaravugaga ati icyamba nanjye ngaha Daniel ubwami mfite abami abatware bakomeye b'intebe bateranira ubwami baja gutega Daniel umutego ariko baravuze ati nta kindi cyatuma dufatisha Daniel usibye gusa kumutegera ku mategeko y'Imana ye ku murongo wa gatandatu igice cya gatandatu murongo wa gatandatu muri Daniel haravuga ngo ubukeye abo bagabo baravuga bati nta mpamvu tubona kuri Daniel kubera umwuka wari umurimo umwuka mwiza wari umurimo umva ku murongo wa kane haravuga ngo ariko Daniel aratona cyane kuruta abandi batware aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi kuko umwuka mwiza cya yari muri ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose ku murongo wa gatandatu hakavuga ngo bukeye abo bagabo baravuga bati nta mpamvu tubona kuri Daniel mana we
bawe tabara ubwoko bwawe tabara abakozi bawe tabara abashumba tabara abavuga butumwa tabara intumwa tabara abakristo kugira ngo batababona impamvu kubera umwuka mwiza uvuga ko ufite umwuka tuvuga ko dufite umwuka ariko impamvu bakubona zo gutuma utemera ni nyinshi uwo mwuka urimo akabazo umwuka w'Imana aba bagabo barabapagana ntibahamyaga Imana ikintu kitazacishisha ni ikintu cyiza nubwo isi n'abandi bantu batuzima bakavuga ati bari abantu n'abateka mutwe bari abantu ariko barazi ko umwuka mwiza iyo uri mu muntu bamenye bamenya ngo uriya muntu ni umukirisitu kunyasa buriya abapagani baza bafite umwuka n'abadafite umwuka iby'imana ntibyihisha iby'imana birigaragaza aba bagabo bari abapagani bari bafite impamvu zo guha zo kugera gute zo guhakana Daniyeli no kumurwanya ariko baravuze ngo nta mpamvu tubona kuri Daniyeli bene data hari undi mugabo nawe bita Samweli yateranyije iteraniro ryose aterana n'umwami Sawuli amaze kumwimeka arababwira ngo mumbwire icyo mushinje mumbwire icyo mungaye mumbwire uwo nahatse uwo natwaje igitugu uwo nanyaze uwo natse indogobe umwami n'iteraniro ryose rya Israheli baravuga ngo ntanaki burya Imana ifite abantu bafite umwuka Imana ifite abantu bayo muri yose n'ubu nyine ndahamya kuko hari abantu Imana n'abantu batabona impamvu n'ubu nyine barahari twese duharariye kugira umwuka mwiza kuba ari muri Daniyeli abagabo baravuga ngo keretse tuyibona mu magambo y'amategeko y'Imana baje bwana baravuga ngo dutege Daniyeli mu mategeko ajyanye n'Imana imyenda muvano y'abafite umwuka w'Imana aho wahurira nabo aho wabategeka ukabafata ni ku Mana ya ni ukubakura ku Mana ya mwene data umwuka wari muri Daniyeli wari mwiza cyane reka nibura ahubwo tuvuge uko uwo mwuka wari umeze twavuze ko hari ibintu bigera kuri 20 ariko ikintu cya mbere wari umwuka utanduye igihe Daniyeli bamubwiraga ngo yanduze yandure bashakaga bagiye kumwigisha no kumwandurisha ibiryo n'ibindi ariko ku murongo wa 8 igice cya mbere Bibiliya iravuga ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha kutaziyandurisha ibyo kurya by'ubwami cyangwa vino cyangwa icyo ari cyo cyangwa ari cyo cyatumye yinginga uwo mutwa cyangwa vino yanywaga aricyo cyatumye yinginga uwo mutwa w'inkone kugira ngo atiyanduze kandi Imana yari yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone arakundwa akundwa nawe umwuka wari muri Daniyeli wari umwuka uri clean bivuga ngo utanduye wejejwe icyo nicyo kintu cya mbere umwuka uri clean udashaka kwandura udashaka kuzana madowado udashaka kuzana utundi tundu agatotsi utarimo agasenga nicyo kintu cya mbere umuntu ufite umwuka w'Imana yanga kwiyanduza umwuka w'Imana ntagushaka kwandura ijambo rya kabiri umwuka wari muri Daniyeli wari umwuka uzana ubutoni iyo utanduye umwuka w'Imana akuzanira ubutoni ku murongo wa 9 haravuga ngo kandi Imana yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone arakundwa nawe umwuka utuma abantu batoneshwa
kuri 17 akavuga ngo maze abo basore ko ari bane Imana ibaha kujijuka no kuba abahanga mu byo bigishwa no mu bwenge ariko Daniyeli ariko Daniyeli yagiraga ubwenge bwo kumenya ivyerekanwa byose no gusobanura no kuvuga ngo muri Daniyeli harimo umwuka kandi wo gusobanukirwa ubwenge no gusobanukirwa iyo umuntu afite umwuka w'Imana agira ubwenge ubwenge no kuvuga ngo niki no kumenya kwitwara no kumenya igikwiriye no kumenya no gusobanukirwa icyakane itwara nabivuze ejo ni kuri 21 igice cya 21 ni umwuka ukomeza no kuvuga ngo uko Daniyeli yatangiye niko yakomeje yarakomeje ku ngoma ya Nebukadinezari ageza ku ngoma y'umwami Dariyo icyo cyane mu ngoma 21 yavuga ngo Daniyeli agumaho agumi bwami ageza ku mwaka wa mbere w'umwami Kuro ni umwami Kuro ba Dariyo bakuro abami baba Peresi baraza Daniyeli ari ku ngoma ari aho akora ibwami umwuka we watumye akomezanya akomera agakomeza uko yari ari ahindagurike ikindi kiranga umwuka wa Daniyeli ni ku gice cya 2:16 Bibiliya iravuga ngo uhere ku gice cya 13 nuko ingoma ija kunama ngo abanyabwenge bicwe nuko ingoma ija kunama ngo abanyabwenge bicwe bashaka Daniyeli n'abagenzi be ngo bicwe ariko Daniyeli asubizanya Ariyoki umutware w'abasirikare barindaga umwami ubwenge no kwitonda abasubizanya ubwenge no kwitonda Daniyeli yari umugabo uri ufite amahoro witonda cyane asubizanya ubwito umutware w'abasirikare ubwitonzi n'ubwenge Bibiliya iravuga ngo uwo niwe wari ugiye kwica abanyabwenge bibabura abaza Ariyoki umutware umwami niki gitumye habaho itegeko ry'inkubagaho rivuye ku mwami nuko Ariyoki asobanurira Daniyeli aherako asanga umwami amusaba umunsi ngo azamumenyesha izo yabazaga nta bwirasi Daniyeli yagiraga nta kindi kintu Daniyeli yari afite ubwitonzi no gusubizanya ineza ikindi Daniyeli cyari kiri muri we Daniyeli yagiraga confidence arazamuka aje ibwami aramubwira ati umunsi nguhaye umunsi asaba umwami umunsi azaza akamumenyesha no inzozi Daniyeli rero yari umuntu ugira confidence ugira ubushizi bw'amanga umwuka kandi wari muri Daniyeli ugaragarira ku gice cya 2:19 aho birivuga ngo nuko ibyo byahishwe bihishurwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro maze Daniyeli ashima Imana Daniyeli yari umuntu uzi gushima
ntiratewe agashima Imana. Imana niyo yamuhishuriye. Iyo umuntu afite umwuka w'Imana, aba umuntu ushima Imana. Igihe Daniyeli yagiye arasenga, Imana ibahishurira izo nzozi, yakoze icyo bita gushima, ashima Imana yo mu ijuru. Aho ufite umwuka w'Imana ni umuntu ushima. Abantu benshi bavuga ko bafite umwuka w'Imana bakihimbaza, bagihimbaza ibyo bakora, ntibamenye kuko ari Imana ari yo soko y'ibyo yabahaye. Ikindi, umwuka wari muri Danieli icyamunani wari umwuka uciye wo guca bugufi. Ku murongo wa 30, Bibiliya iratubwira ngo, kandi njyewe ubwanje ibyo nahishuriwe, sindabihishuriwe nuko ndi umunyabwenge, aleluya, kuruta umuntu wese uriho, ahubwo ni kugira ngo umwami amenyeshwe iz'inzozi ze, amenye n'ibyo umutima we ugira. Bakubwire, Daniyeli yahishuriwe ibyo isi yose yananiwe, ndetse Imana imugirira ubuntu mu bandi bajanye kuja kugira ngo basenge Imana bari bihishurira. Ariko aravuga ngo sinabihishuriye kubera ubwenge, si uko ndi igitangaza. Umwuka w'Imana, umwuka mwiza, umwuka w'uguca bugufi. Abantu bafite umwuka mwiza baca bugufi. Daniyeli aca bugufi, ahubwo icyorekeye cy'Imana, kandi intego Imana yatanze izo nzozi kwa kugira ngo umwami amenya amakuru. Ku murongo wa 48, igice cya kabiri, murongo wa 48, Bibiliya iravuga ngo, nuko umwami aherako akuza Daniyeli, amugororera ingororano nyinshi zikomeye, amuha gutwara igihugu cyose cy'i Babuloni no kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose b'i Babuloni. Maze Daniyeli asabira Saduraka na Meshaki na Abedenego ubutware bw'igihugu cy'i Babuloni, umwami arabubaha, ariko Daniyeli we aguma ibwami. Daniyeli yari umuntu uzirikana, umwuka uzirikana, umenya, ugira uko considerate spirit, umwuka uzirikana. Daniyeli yamenye kuko Meshaki na Shadaraka na Abedenego bajanye mu masengesho, amenya kuko nabo bakwiriye guhabwa ubutware. Bibiliya yatubwiye ngo Daniyeli amaze guhabwa promotion, amaze kuzamurwa akuriye abanyabwenge, ariko umwuka w'Imana, Mana umwuka w'Imana utubemo, kandi umwuka w'Imana ube mu bwoko bwawe, tuwumenye, tuwuhe agaciro. Byatumye Daniyeli akurira abanyabwenge. Tekereza gukurira abanyabwenge, ni ukuvuga ngo Daniyeli ni wari umujyanama wa mbere i Babuloni no mu bihugu byose. Noneho amenyaga nabo bajanye mu masengesho, aravuga ngo arabasabira umwami ati nabo bahe, nabo bahabwa ubutware, bahabwa ubutegetsi, bahabwa promosiyo, ariko Daniyeli aguma ibwami. Rero Daniyeli yari afite umwuka mwiza. Igice cya gatatu, umurongo wa 12, biravuga ngo, nuko hariho Abayuda, wahaye ubutware Meshaki na Shadaraka na Abedenego batakwitaho nyagasani, tibakorera imana zabo, kandi banze no kuramya cya gishushanyo cy'izabo wahagaritse. Muri Daniyeli kandi harimo umwuka w'ubushishozi wo kubasha gushishoza. Bene data, turangiza muri uno mwanya, turagira ngo tubabwire ngo Imana ibahe umwuka mwiza,
kandi umwuka w'Imana muha agaciro umwuka utuma ukenerwa muri kino gihe ukazana ibisubizo mu muryango ukazana ibisubizo muri kampani ukazana ibisubizo mu gihugu ukazana ibisubizo ahariho hose hakenewe umwuka w'Imana kuko ari ukora ibizananiranye kandi ufite imbaraga z'Imana ziruta izindi imbaraga zose ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze. Amen.